Kibazo. Bageze umudugudu. Yego. Kandi ntabwo nkundaga umuntu mvugiramo. Yego. Aha ngaha urashinjwa ubujura. Twafashe ibi bijura. Abanga pasiteri baziva. Ari wewe. Ngewe wiyaranzaga no ku cyumweru sinyare nganyara mu mibyizi hejuru yo gukunda idini no gusenga mugende Gabanya ubugambo, gabanya ubugambo. Umva nkubwire. Iyo ndi kuzumingi ukuntu bagicaga baba baba, ni ukuvuga ngo wowe ureshya n'ibya gipusi. Kwa jina la Yesu. Eroka ntago bo nawe wowe ureshya n'umunsi mu Rwanda, wowe uri nyenyeri. Gira temera, uratemera, uragira. Yego, abantu baranyishe sikundi kuko ndatekereza kujyana ibicucu nka biriya kwiba gute koko? Mana yacu, uzi ko bagiye kumena agasenda babonye? Mana we! Bamena ko nibaga, Mana yanjye, wa mushari wanjye, wo my love, umuswiti we, namenya ko nibaga, ayiwa we, ko ndidutibye mba rero kidihore. Ahantu nabonye hari ikintu cyitwa imbwakazi y'igitoki yaragiye irakura. Kwa jina la Yesu. Igira ibere, igira amaguru, barishakishiriza rero. Wowe ufite n'izina rikomeye, Kanyagirwa. Bo urebye ariko nawe nasiweho hari ubwenge bwera, ubwenge bwe ntiburi ngo ikinyamugenge urakibwira kikazatuvamo. Uzatuvamo. Baraba barishakishiriza hano, twabonye ikintu cyo bisa inyana y'imbwa y'igitoki yaragiye irakura, none twajya kuyiha nyina. Gahunda ni iyo. Ahubwo tugende, twatinze. Wowe reka nze nkubwire, ujya umanza wategura, urapfa kuvuga. Oya. Kidihore. Oya. Kidihore, ufite umusingiti? Umusingiti ntabwo nguvuraga, ntabwo ubonye. Urega isambo ikirinda nashi. Erega niko kazi kanjye. Inda nashino gisambo. None se muraza tujye kugita cyanda murajya? Turagende buno none kino gipangano na kino gikoresho nakizaniye. Mba rero njyewe enjenyeri w'ibisambo, inzira izo hejuru ni izanjye, sibyo? Iza kabiri. Ubwo rero njyewe ubujura bwanjye buba burimo tekanike. None si Mama, Oya, none si tutaratinda, nyir'igitoki uramuzi? Nyirigitoki, mbo nyirigitoki yitwa bari Mama Rubyogo. None si Umwanda nawe ndujyanyibutsa amase ndaho nariye. Wamubonyeho? Ntabwo uramubona. Tugende, turagutinda. Tugomba gushorerana, tugende sha, tugende kwe. Oya, baraho cya gitoki kire. Mugende. Ubona tunarashonje. Mwitonze. Narashonje, reka tube tware tutanariye. Koberanye n'ubusambo mu. Reba ngiyi ndangiwe yafobanye hano. Ni sha, dore iryo bere ryo hejuru sha. Wanyana. Ubwo rero bivuze ngo njyewe ngenyeri, njye ndi ngenyeri baga ndi kugizominga. Ubwo rero njye ndi kuzumingi ukuntu bagicaga baba baba, ni ukuvuga ngo wowe ureshya n'ibya gipusi jya hano, genda. Eroka ntago bo nawe wowe ureshya n'umunsi mubi, wowe Ndi ngenyeri. Gira temera, uratemera, uragira. Yego, tema, Mfate wowe. Yewe, ndake mubage. Fatisha we, fatisha kure, tugende kure, amagata hasi kwene nyenye kure ngenyeri amagata mugengure. Urapfuye sha, urapfuye, kiguhaye nyoko. Yeme. Gata. Ibisikara bya nyina nabyo. Beba, ngwino, wewe ngore, njyewe ndagombeka kabati ewe we ni umupfu. Yego. Sawa, uri kubona ko imbaraga zanjye ari ingirakamaro. Ntaramenya. Cya gitoki bagiciye, niwo wagiciye? Ikihe gitoki mbe mwana wa? Cya kindi kiri hariya hepfo y'urugo. Tugende, tugende, ujya kunyereka abo bantu banjiriye igitoki. Marange igitoki cyanjye. Ibi bisambo binyibye, ibi bisambo biri hehe n'igitoki cyanjye? Igitoki cyanjye kiri? Hey! Ibi bisambo byanyiriye igitoki. Ugire igitoki hafi. Era ngicyo, ngicyo igisambo we, kiraducice we, igisambo cya mbere kiraducice. Yagacaze kutirutseho kizana Batwibiye igitoki. Igitoki cyanjye. Batwibiye igitoki. Umva, reka twumvikane. Kino gitoki Pasiteri Bazimaziki yavuze ngo yakiguze, ubu tuze tugiteme. Yakiguze he? Yakiguze he? Kandi iki gitoki cyanjye, iki gitoki cyanjye. Oya, oya. Bazivamo, bazivamo. Bazivamo, atubwire kino gitoki. Bazivamo n'igisambo dore. Mana yanjye, noneho n'izina ry'Imana, abantu baranyishe. Sikundi kuko atekereza kujyana ibicucu nka biriya kwiba gute koko? Mana yanjye, uzi ko bagiye kumena agasenda babonye? Mana we! Bamena ko nibaga, Mana yanjye, wa mushari wanjye, wo my love, umuswiti we, namenya ko nibaga, ayo wowe, agasonga nikumva nenda kunyara. N'igitoki cyanjye, dore igitoki cyanjye mugicira kidakuze, kidakuze neza. Iki Dore gitoki, wagira ngo iki gitoki, iki gitoki. Kikajya gushaka umutekano. Reba kino gitoki, iki gitoki ubona Pasiteri Bazivamo yatubwiye ngo arakiguze. Igisambo, igisambo yarakiguze. Murekereraho, murekereraho. Umutekano. Mure ntaverewa tugende. None si Tumaze tukubwire. Iki gitoki, umva. Oya, iki gitoki turakivugana kwa mudugudu. Bazivamo arakiguze. Ibintu biragenda birakemukira kwa Kwa mudugudu. mudugudu, Umutekano niho yaje, birakemuka. ibintu niho birakemuka. Nese ubwo ninde urakikorera? Ndani mwawe. Niwe Mwawe. urakikorera. None si ibintu birashoboka, ibintu ntabwo bishoboka, twatumye twebwe. Bazivamo yaje. Mugiterure. Mugiterure, munagifatanye, mugifatanye, kuko ni mwe mwakibye, mugifatanye. Mbariture, mbariture, mwabikurira mwe by'ibisambo. Umutekano yaje, tujye kwa mudugudu. Muvuge tugende mwabisambo mwe. Pasiteri yatwoheje. Abisambo mwe, bazivamo muramwiganaga, bazivamo muzigo urambiwe. Bakongera ni ukumbeshyera, ni ukuri umuntu gutya, ni ukumbeshyera. Kugezayo. Njye gutya ni ukumbeshyera, ntabwo ari njye, ni ukuri. Pasiteri Bazivamo, njye kino gitoki. Chéri, umeze ute? Oh, komera cyane mugabo mwiza. Amakuru? Ese ko mbona utameze neza, bimeze gute? Werora, werora. Aho wagiye se byagenze? Oya, bazivamo abana banaye. Nusiko mbona ntabwo umeze neza, dore utarwiyambitse. Oya. Ikime cyakuzuye, bimeze gute? Iyi njongoro yanjye ubona itazagukora iwanyu. Ngo da? Arega niwe mugabo navuze, arega ndakwemera. Buriya kamubwire, buriya rero. Erega ubundi ujya unambara neza rega. Ariko kwambara byo biba bigize Erega. ni akantu kameze nk'ihame. Uvuga ngo buriya ahubwo hari inama nari ngiyemo, sinzi niba waza tukagenda. Ni inama se imeze gute, ijyanye n'ibikira? Bo, bitewe n'uko ngiye kuba meya, hari ibintu ngomba kumanza nakemura, kuko ngo hari ibisambo byazengereje abantu. Ubwo rero ibyo bisambo ni ukugira ngo amanza nabyoroganiye. Mbese ibyo Kuvuga ngo bisambo by'iki? Kubikororoganiye ni ukuvuga ni ukubikusanya. Okay. Reka nanjye nguherekeze rero tujye Tujyane tujyayo. burangiye. Tugende kuko tujye kumva kuri ku ibyo muntu bisambo. ugiye kuzaba meya, aba ari umumeya nyine. Erega wowe utajya ndakwemera, ubundi niyo mpamvu naguhisemo. Bwarembwa. Nanzi kuri uwanjye reka. Njyewe bazivamo nta n'umugabo w'inzondekano. Erega. Ndakujyanye, nkujyane no kwa mudugudu, ndakugezayo. Twageze kwa mudugudu. Icara hasi. Byagenze ute, byagenze ute? Tura hasi. Mucecekeye. Aba bantu banyibye igitoki cyanjye, turabagejeje abantu. Oya, rutangiye kwigira wadanje hano. Kurengana. Byanjye byo mwibye. Kurengana. Mudugu. Ariko umuntu anaribaga akikaza. Njye kambabwira njye guca ndi kurengana. Bazaniki. Nimwe bagiciro. Guca njye ndi kurengana, guca njye ndi kurengana. Mudugu buriya njye ndi kurengana, guca barandenganyije. Umutekano baretse uza hano twige kwiga ikibazo cy'aba ngaba nimwe mushengereje karitsiye Guca barandenganyije. Dore igitoki Karitsiye cyanjye mwarayirogoje. bakijyanye kitarakura. Nari nzakirya imineke n'abana banjye, urubyaro rwanjye cyoze wanjye gahagiye kubura umuneke. Ituze, ituze mu rukiko, ituze mu rukiko. Mutuze, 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 mutuze. Mutuze, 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 twumvikane. Umva, ceceka, nta ijambo uhawe. Ikibazo cyageze kwa mudugudu. Ibi bisambo byari bidushengereje, nta fiya yari kera mu mudugudu wacu, ndetse nta n'igitoki na kimwe keraga mu mudugudu wacu. Ingoko, amahene bari barajyanye. Nawe tubwire ukuntu byagenze, madamu, uri kuvuga ngo bakwibiye igitoki. Yewe, igitoki cyanjye, ngeze mu murima ngo ngiye gutangura, nsanga ibi bihararumbo by'abasore binjiriye ibitoki. Dore inkoko zanjye byarazimaze, ihene zanjye zose zarashije hejuru y'ibi bisambo. Igitoki cyanjye ntibagicira, bagifate bakijyane, ntaho ngewe ibi mbikwiriye, ndaho mbikeneye. Mureke, mureke duhereze weho. We witwa nde sha wagisambo? Witwa nde? Izina ndari ngombwa. Vuga izina ryawe. Izina ndari ngombwa. Vuga izina ryawe. Mutekano, haguruka hora muvugishe izina rye, ndiko afite agasuzuguro. Egera wakanga. Izina ryanjye. Reka tubwire ngo, reka tubwire, tubwire izina ryawe. Izina ryanjye. Witwa? Agibagiwe. Vuga izina ryawe. Ureka ndekereze nibuke ngubwire. Ubundi buno niwe ukuriye ibisambo byose, uyu niwe ukuriye ibisambo byose. Witwa nde? Izina ryawe, witwa nde? Arababaza. Izina utari kugibuka, wowe witwa nde? Ngewe uko mureba gutya, izina nashyize mu ipantaro, nubwo naje ko izina Turashize nashyize mu noneho. ipantaro. Witwa nde? Gabanya ubugambo. Izina nashyize mu ipantaro. Witwa nde? Mutekano, reka ngubwire, ngewe reka ngubwire, izina nashyize mu ipantaro, nzarizana ejo. Ejo. Nasi izina ni ngombwa. Izi. Zare makuru. Nitwa, ngewe nitwa barishakishiriza. Barishakishiriza. Iki gisambo kimwe cya izina cya kinaniwe, mureke mu mutubwire none. Karimwe bisambo mukorana, ese muri kwemera ko mwibye? Ntabwo muri kubyemera. Kwiba rero, twe ukuntu twagiye kwiba ni ibintu byumvika rwose. Igitoki kutureba gutya, batubwiye ko igitoki bakiguze, tugenda. Ukiri aho ngaho, ninde wabagurishije igitoki? Pasiteri bazivamo, uko umureba dore. Pasita bazivamo. Yatubwiye ngo igitoki yakiguze, natwe turagenda mu murima, turagenda nga Ubona ko mu bintu by'inama ni njyewe muyobozi mukuru mu manama, ubwo ni njyewe uhari. Uriya uriya twajya watubwiye ngo igitoki yakiguze, uko mumureba. Oya. Oya, down. Ibisubiri hano, ibi biri Bawitonze, uyu nawe watubwiye ngo ni Bajya igisambo. Kizane hano. Bageze umudugudu, kandi ntabwo nkunda umuntu uvugiramo aha ngaha. Urashinjwa ubujura, twafashe ibi bijura. Ambanga pasiteri bazivamo. Ari wewe. Ngewe wiyaranzaga no kurya umweru sinyare nganyara mu mibyizi hejuru yo gukunda idini no gusenga kugenda iba Gabanya ubugambo, gabanya ubugambo. Umva nkubwire, sinzi. Oya, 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 ntabwo byumvikana. No mu kanya avuye gusengesha. Mubivuge, ngo cishika babivuge. Buri pasiteri ngo niba Reka babivuge. Bavuge. Kico kinagaragara nk'igisambo. Pasiteri bazivamo mu gitondo. Ndakunda uri kudidimanganya. Tuganira. Cyangwa Aravuga ngo wandose. Ku gitoki cy'umudamu Wandose. hariya hepfo. Turangize batubwira tujye ku giti, yabonye badufashe ahita yirukanga. Pasiteri avuze ngo yakiguze azivamo. Cyangwa muba mugiye kuya. Niko nawe Sobanure bimeze. neza, nibyo. Ibintu avuze, ibintu Oya, mbwira, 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 turahuye ndagukemanga. Turahuye ndagukemanga. Ucisha ukuri. Abantu babonaga ngo Kiramuhama, kiramuhama. neza, bakaduteranya. Oya, Umva Pasika, kiraguhama aho kwicara hasi. Kararame. Cara hasi. Cara hasi. Nanjye ntabwo nakundana n'umugabo w'igisambo. Oya, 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 oya. Icara hasi. Oya, genda. Pasiteri ntumbagurutse. Pasiteri bazivamo, ntongere kumbagurutsa aha ngaha. Oya Icara hasi. da, oya sikana. Icara hasi. Oya da. Bazamara ajya gutereta abakobwa b'abene. N'umugoroba mumbajije. Muri ibisambo. Ariko Cara hasi, cara hasi. Mududu, ayi wewe. None nyir'igitoki. Mwabibyutse mwengewe mwambara. Ibisambo. None se ni oya, nimubifunga ntabwo ndaba ngibonye ubwishyu bw'igitoki cyanjye, ahubwo pasiteri bazivamo nimumuce amafaranga anyishyure igitoki cyanjye. Dore wababesheje n'igitoki barakiguze, ari ukubeshya wabazivamo we uri pasiteri mbi. Oya mwa. Umva ukuntu urukiko tugiye kurwanzura, tugiye gukora akanama k'abantu bahagarariye umudugudu. Ubwo ndi kumwe na mutekano, ndi kumwe na madamu wanjye. Ingo da, nanjye nojya mu Cara hasi, cara. kanama ngabahagarara. Cara hasi, cara hasi, cara hasi. Ko muzanyicisha imihinira. Tugiye gukora akanama turebe icyo tugiye kwanzura. Urabona rero abana bantu, bino bisambo byari byarazengereje umudugudu. Tugiye kubikora rero bino bisambo, kino gitoki. Ibyo ngewe sengeraga abantu bagakira Ziba indwara. ziba, kino gitoki mugomba kukishyura 25,000, 25, kandi n'iki gitoki unyacyo akagisubirana kugira ngo duke agasuzugure mu mudugudu. Mureke tubasomere umwanzuro twumvikanye nka komite y'umudugudu. Ndumvise ndi umwere. Ceceka. Ubwo nta ndi umwere, ndamize. Hashingiwe Yamizaga komite ntibyumva rero, ko mwandenganuye. Icara hasi, icara hasi. Tugiye tubona bino bisambo biri gusaba imbabazi, siko bimeze? Biri gusaba imbabazi. Bino bisambo biri gusaba imbabazi, sinjye imbabazi uno ariwo wankoresheje. None buraye umukono ko ndi gupfa guhekenya. Ariko gereze gutya. Twagiye. Kosha bakundumye. Twagiye. Njye rwose mfukamishe wa mubyeyi we, igitoki cyawe twagitse rwose. Iyi mwakibye. Bari nabiganiriye. Nabababariye, Okay, nabababariye. okay. Niba bababariye rero, Wa mudugudu. reka twumve umwanzuro w'umudugudu. Dushingiye ku bubasha duhabwa n'itegeko rya Repubulika, Sanze pasiteri bazivamo yarari dusanze ko ibi bisambo byibye kino gitoki, igitoki kigomba gusubizwa nyiracyo hashingiwe ku mbabazi nyir'igitoki atanze. Twemeje ko urukiko rwemeje ko ibi bijura ko ari bitatu bigomba gutanga ihazabu y'25,000, bagasubiza n'igitoki cye. Uko niko urukiko turuciye nk'umudugudu, turuteyeho kashe. Nasi imbabazi namwe rero bayobozi, urabona njye nari maze iminsi ndi kuburara, none ago mafaranga njye nzayakura. Nta kundi bigenda, nimutayabona tuzajya kubafunga kuko mujengeje umudugudu. Oya kandi, Uko bimeze se, urugamba turarangije. Oya, Oya, mukigendere. oya, oya. Urukiko rwarangiye, byarangiye, ni gutyo tubyanzura.